Rya Gishyita ryabonye amanota 60, 96%. Gishyita. Gishyita. Iri ryo ku Kibuye. Iri ryo ku Kibuye. Iriho vi. Werekeza ku Mugonero. Aho ngaho, aho urwo rusengero ruremewe. Gishyita. Gishyita bagize amanota ari hejuru. Wow. Wa noneho itorero rya Mubuga. Mubuga nawe ndayireba. Mubuga. Hajya buriya Mubuga ntiri muri Nyamasheke? Iri muri Buriya Nyamasheke ntabwo uba utarayigeramo. Biri aho ngaho. Kuko Nyamasheke yaje hino ra. Ah, biri aho ngaho. Ku Mubuga nabwo uba uri kwerekeza. Bagize amanota 97%. Mubuga, abantu bayumve. Mubuga. Ni umuhanda uva Karongi ujya ku Mugonero n'ubundi. Yes, ugenda. Yego. Karongi. Ugeze aho Nyamasheke. Aho ngaho. Noneho itorero rya Kibirizi ryagize amanota 98%. Kibirizi iri hehe? Kibirizi, uri kumva, njyewe ntaho ni kabiri ni Ubwo kabiri. nayo iri muri ako karere ka Kibirizi, Nyamasheke. Biri aho ngaho cyangwa ku Gisenyi. Kuko urabona document yose nyishyize iri hano imbere yanjye. Ntabwo najya kuvuga urutonde n'amanota bagize, ariko icyo turangaje imbere ni uko ibyiza ni uko abantu twababwira bamenye iwabo. Insengero zigomba gufungura. Hari abantu bagiye kumva urusengero rw'iwabo ruvugwamo. Yes. Aha, Kibirizi. Ngiye guhera iburengerazuba rero. Twagiye rero. Kubera niyo ntara mvukamo. Kandi hose ndaza kuhagera. Ngwijya kurisha ihera herura. Ihera ku rugo. Twagiye. Twagiye. Insengero mu matorero zemerewe gukora: itorero rya Gatumba V. Gatumba V. Ngororero V. Ngororero V. Kazabe. Kazabe V. Buganamana. Buganamana V. Itorero rya Jenda. Itorero rya Jenda V. Itorero rya Kora. Itorero rya Kora V. Itorero rya Kinanira. Itorero rya Kinanira riremewe. Itorero rya Gasasa. Itorero rya Gasasa riremewe. Itorero rya Vunga. Itorero rya Vunga riremewe. Itorero rya Kavumu. Itorero rya Kavumu riremewe. Itorero rya Mahoko. Irya Mahoko riremewe. Itorero rya Rugerero. Itorero rya Rugerero riremewe. Itorero rya Gisenyi. Itorero rya Gisenyi V. Mbuga Ngari. Mbuga Ngari V. Gishyita. Gishyita V. Mubuga. Itorero rya Mubuga V. Kibirizi. Itorero rya Kibirizi V. Ngange. Itorero rya Ngange V. Buhoro. Itorero rya Buhoro V. Itorero rya Mwasa. Itorero rya Mwasa. Mwasa. Ego. Itorero rya Mwasa. Itorero rya Mwasa. Itorero rya Mwasa. Yari paruwasi ya Mwasa. Hariho agakubo. Abo bakirisitu bose bagiye ku itorero ryitwa Rw'inkuba. Niba ari Rwankuba, ni Rwankuba. Rwankuba. Ngo niho hari urusengero rwiza. Ni Rwankuba, ni Cyankuba, ni Rw'inkuba, ni iki? Ubwo barimo barahumva. Ariko ni cyahoze ari paruwasi ya Ngange, uri kumva bari Mbese- kuhumva. Yes, ubwo itorero ryakorwe. Itorero ryakorwe. Ririho vi. Riri muri Nyamasheke. Riri muri ruguru Nyamasheke. hafi yo kuri ville. Itorero rya Muraza. Itorero rya Muraza. Kagarama. Kagarama V. Kanzu. Kanzu V. Karengera. Karengera V. Muramba. Muramba V. Rwamatemu. Muramba uvuze ni yahe? Muramba, itorero rya Muramba. Muramba ugaruka za Mugonero. Biri aho ngaho. Ubwo ni hafi ya za ni hafi ya za Jarama. Ni aho ngaho. Aha. Itorero rya Karengera. Itorero rya Karengera V. Muramba. Muramba V. Rwamatamu. Rwamatamu V. Ruvumbu. Ruvumbu V. Nyamasheke. Nyamasheke V. Nyarusange. Nyarusange V. Buhinga. Buhinga V. Kanyinya. Kanyinya V. Gabiro. Buretse tukiri ahangaha. Ku Buhinga. Tukiri ahangaha ku Ku Buhinga. Buhinga bagira. Hari urusengero ntumvishemo neza. Yego. Rwesero irimo. Rwesero. Urusengero rwiza cyane, runini cyane, rwubatse ku muhanda. Rwesero, burase ni mu murenge. Ni muri Nyamasheke. Cyahoze ari paruwasi, si paruwasi ya Rwesero. Si hahoze ari ku itorero rya Rwesero. Ngira ngo riri ahantu utambutse ku Kabeza ka Nyamasheke. Uri kugenda usa nk'ujya ku Kinini. Yes, uri kumva hano hari urutonde rw'amatorero Ubwo twagiye, yemewe Buhinga. arenga 500. Ariko Buhinga ni urusengero, my friend. Buhinga ni urusengero Kanyagogo. Ntabwo Rwesero, niba Rwesero iri mu murenge umwe na Buhinga, ntabwo Rwesero yakuramo Buhinga. Ntabwo bishoboka. Kandi byemewe ko rugomba kuba rumwe. Ni ukuvuga ngo rero tugeze ku rusengero rwa Buhinga. Rwa Buhinga. Buhinga ni urusengero rwubatse hafi ya Haruguru leta. y'umuhanda neza. Haruguru y'umuhanda neza. Yego, Kanyago. Urusengero rwiza rw'icyitegererezo. Yes. Dusuhuje abantu bari ku Buhinga. Abantu bari ku Buhinga n'abari abacuruza imbuto badukurikiye. Bacururiza ku Buhinga. N'abari abamotari bose ni inshuti zacu, baraduha. Bariya rwose bubahwe. Itorero rya Kanyinya. Itorero rya Kanyinya. Itorero rya Gabiro. Itorero rya Gabiro. Nyarusange. Nyarusange. Mu Bigutu. Mu Bigutu. Itorero rya Nyabintare. Itorero rya Nyabintare ryemewe. Haraguru ya Simerwa. Haruguru ya Simerwa gatoya. Yes. Itorero rya Shangi. Itorero rya Shangi ryemewe. Ryemewe. Shangi. Shangi. Wow. Wa ndetse n'andi matorero menshi tutavuze muri rusange. Impamvu rero nibanze ku matorero nze muri Karongi ntaciye ntakoreye rimwe ndi kugenda, niyo mpamvu ntabavuze cyane, ariko hari itorero hariya yari ariho mbere, no mu gihe cy'uturere rimwe mu murenge aho ngaho niyo yagiye gufungurwa muri rusange. Twagiye rero. Twagiye, tera agatebe. Tera agatebe. Komeza wandike muti kagira inkuru. Kagira inkuru. Twagiye. Ubwo tugiye iburasirazuba. Ubwo tuvuye mu burengerazuba. Mu burengerazuba. Utiyumvishemo mu burengerazuba. Rwose urusengero rwo mu burengerazuba mutumvishemo, muhite muruhanagura ku ikarita y'insengero mufite. Ku ikarita. Urwo muhita mutangira murushakire purani Purani. y'abanyeshuri muzashyiramo bakajya bigiramo imyuga. Twagiye. Twagiye iburasirazuba. Duhereye ku cyahoze ari paruwasi ya Matimba. Ubwo tuvuze ngo tugeze ku mupaka wa Uganda. Wa Uganda hariya, kandi hariya Matimba hari korali bita Urukundo. Urukundo. Kwaya. Kwaya. Urukundo, Urukundo kwaya. Rwose nibatera agatebe bumve Nibatera agatebe. iby'iwabo. Nibandikemo bati kagira inkuru. Hanyuma twagiye. Itorero rya Ntoma. Itorero ryo mu Ntoma. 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 Hakurya gutya. Rora. Reka dusuhuze abantu bo mu Ntoma. Abantu bo mu Ntoma. Kuko uvuze mu Ntoma, mpita numva ko hari ahantu basenze. Hari abarasenze cyane. Urusengero rwabo ruherutse kuguruka. Ruherutse kuguruka. Ariko bahise bashyiraho igisenge byihuse. Urumva bashyizeho imbaraga. Imbaraga z'umurengera. Dusuhuje umuhanzi wabo. Umuhanzi wabo. Witwa Teofile. Teofile. Rwose wo mu Ntoma. Yubahwe, twagiye mu Ntoma. Yubahwe, ariko ngewe hano iburasirazuba ndivugira amatorero ndi kureba hano kuri lisiti yose, ntabwo nayarondora. Ntabwo twabivamo. Ntabwo nayarondora. Ndivugira itorero rya Rwimiyaga. Itorero rya Rwimiyaga. Yego, hara kuri kaburimbo. Abantu bazi Rwimiyaga, ku Rwimiyaga. isoko rya Rwimiyaga. Ni hafi aho. Aho ngaho. Waza ukambuka za Rukomo, za Mimuri. Ni henshi cyane. Za Ryabega. Za Ryabega. Aha ngaho hafi aho turabasuhuza. Aho hose za Nyagatare. Hariya ku cyiciro cya Nyagatare cy'ururembo. Hari korali bita Ebenezeri. Ebenezer kwaya. Kwaya, itorero rya Rurenge. Hariho vi. Hariho vi. Mbese ni menshi ahangaha iburasirazuba. Bivuze ngo itorero rya Rukomo riremewe. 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 Iyi na Bwisiki. Na Bwisiki. Kuko Riremewe. ngiye ndimo nibanda ku yo nagezeho. Abandi bo baze guca mu gikari. Abandi bihangane. Hano wanguriye amazi. Banze bagire iyerekwa. Bagire iyerekwa. Reka twigire mu cyahoze ari ururembo rwa hano rwa Kibungo. Ubwo turi mu karere ka Ngoma. Ngo ni Ngoma ahangaha. Muri Ngoma. Twahereye za Kiyanzi. Kiyanzi iri open. Aho ngaho ndabona hariho vi, hari n'andi matorero ntazi. Ntabwo ndayavugira hano kuri kamera. Abantu bari hariya ntago bajya batanga amazi. Ntabwo batanga amazi. Ntibadusaraze. Itorero Ikibungo mu mujyi ndabona ririho vi. Ingoma. Ingoma, hari ingoma, hariho vi. Itorero rya Nyarubuye ndabona hariho vi. Nyarubuye vi. Ni henshi, ni amatorero menshi cyane, ni amatorero menshi. Batangiye gusaraza. Hari ntibagende. Rwamagana hariho vi. Hariho vi. I Nyagasambu hariho vi. Ese ko ari menshi ra? Rwikubo iriho vi. Iriho vi, Rwikubo hariho vi. Rwikubo ya Rwamagana. Rwikubo iriho vi. Iriho vi. Kayonza hariho vi. Vi. Kayonza bubatse urusengero rwiza. Bubatse urusengero rwiza. Bubatse urusengero rwiza. Itorero rya Kabarondo hariho vi. Itorero rya Rwinkuba hakurya. Hakurya. Yo ku mbuto z'amahoro hejuru. Ubwo uba wambutse hakurya. Hakurya ya ndahareba. kaminuza hejuru. Ndabona hariho vi. Ni amatorero menshi iburasirazuba, bishatse kuvuga ni rimwe mu murenge. Twagiye. Genda ibanze kuri yandi nagezeho, reka tugere cyahoze ari mu Bugesera. Ahantu twageze abadiyakoni bakaduha amazi. Bakaduha amazi kandi bakadukarabya n'utuzi dushyushye. Niho nibanze. Aho. Aho niho nibanze. Mu Bugesera. Mu Irango hariho vi. ADEPR Irango. Irango hariho vi. Uruzi ko ADEPR Irango, hariya niho nita ku mubyeyi. Hariya ku mubyeyi. Buriya niho ku ivuko. Niho nabatirijwe. Mbere yo gusuhuza abantu bo mu Irango bose, nsuhuze umugabo witwa Anselme. Nanjye reka nsuhuze umushumba waho. Uhayoboye muri iki gihe ku itorero, n'umwana w'Imana. Yasuhuje umubeteri wawo bita Anselme. Anselme. Ni umugabo mwiza cyane. Imana ijye imumpera umugisha. Imana. Noneho no kubwira abantu bariyo ngo rwose abakeneye ko bakora ubukwe burimo ibyo kurya byiza, aho ngaho. akora iyo serivisi akayinoza. Twagiye. Abakeneye gusengerwa, indwara zigakira, bakwegera umuhanuzi witwa Janine. Aha ngaho mu Irango. Mu Irango, ni asengera mu Irango, kandi ni umudiyakoni wa ADEPR hambere. Irango niho nabatirijwe muri Yorodani yaho. Hari hejuru. Mpita nuzura umwuka Aho wera ngaho, kugeza n'uyu mwanya. Hariho vi. Za Nyamata hariho vi. I Nyamata, ADEPR Nyamata. Yes, hariho vi. Ni amatorero menshi hano mu karere ka Bugesera, rwose hariho vi. ADEPR Mayange iriho vi. Mayange iriho vi. ADEPR Nyabagendwa. Nyabagendwa hariho vi. Ubwo rero njye nibanze aho ndageze, nawe wavuze aho wageze muri rusange. Ya. Twagiye. Ubwo se ntituhashoje? Ubu ni ukuvuga ngo abandi batwandikire. Batwandikiye. Abakeneye kumenya andi makuru andi makuru y'insengero zabo batamenya mu rurembo rw'amajyaruguru. Mu majyaruguru twagiye. Mu majyaruguru, twahereye Igicumbi. Igicumbi hariyo umushinga witwa Mugiraneza. Hari Igicumbi. Igicumbi. Ariko bubatse urusengero rwiza. Bubatse urusengero. Igicumbi hari urusengero rwubatse inyuma ya gare gato. Noneho rwa muviringo. Rw'uruziga. Yo, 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 rw'uruziga. yo, yo, yo. Rw'uruziga muri rusange. Twibutse abantu badukurikiye ko ADEPR Gicumbi Gicumbi yubatse na hoteli. Oh, yubatse na hoteli bafite. Ifite na hoteli. Ubushize narahagiye. Oh. Ndi ngiye kuhasengera bisanzwe. Baduha agaciro, bagiye kutwakira muri hoteli hejuru. Kiriya hoteli yabo tuyivuga se? Ariko oya, twe kuyivuga, twe kuyivuga. Ntabwo batanzeho kwamamaza. Oya, ntabwo batanzeho kwamamaza. Itorero rya Murindi. Itorero rya Murindi Open. Okay, itorero rya Cyungo. Cyunguzi cyangwa ni Ni Cyungo, biri aho ngaho. Cyungo. Ni Cyungo. Aha. Hariho vi. Yego. Se ko ari menshi ra? Bameze neza. Bameze neza. Ngiye ndibanda aho nageze. Itorero rya Kinihira ririho vi. Itorero rya Tumba hariho vi. Itorero ryo kuri Nyirangarama. Aha ngaho hano. Hano, hano. Hano hafi yo kwa Hariho Sir Gerard. Hariho vi. Wa Nyirangarama arahasengera. Buriya se Uzi ukuntu hasengera? Nyirangarama ni umu ADEPR. Oya, hari aho bavuga Imana hose ni umukirisitu. Arahinjira akahasengera. Wasanga ariyo mpamvu iri torero risigaye. Aha. Ah, begeranye afite ngo akantu bita akabanga, akabanga ngo akagira n'akarusho ka Nyirangarama. Aho ngaho. Akagira n'akabanga ka Nyirangarama. Akagira n'agahebuzo. N'agahebuzo. Mbese urumva byose. Reka tugarukire aho ngaho. Aha. Mbese Muhoza, za Butete, za Cyanika, za Kigasa, za Mukamira. Ni henshi. Abantu batera agatebe. Aho hose harafunguye. Harafunguye. Yes. Okay. Ubu se tugiye mu majyepfo? Amajepfo. Amajyepfo kwa ari menshi. Abantu bari mu majyepfo. Abantu bari mu majyepfo. Mu majyepfo. Mu Mutere majyepfo. agatebe, twamanutse. Mu Twaje majyepfo ho hafunguye insengero nyinshi. Ni insengero nyinshi. Zemejwe Nyinshi ari cyane. nyinshi. Insengero nyinshi cyane. Duhere mu karere ka Nyaruguru. Nyaruguru. Ye, Nyaruguru. Duhere ku Ruheru. Duhere ku Ruheru. Abantu bo ku Ruheru hejuru, hejuru, hejuru. Hejuru hafi ya Nyungwe. Urusengero rwabo rurafunguye. Hafi ya Nyungwe. Mu minsi ishize. Yibutsa abantu ko Yes, kariya gace ari agace gakora kuri Nyungwe. Kuri Nyungwe. Sibyo? Yes, gakora kuri Nyungwe. Ku Ruheru harafunguye. Ku Ruheru harafunguye. Itorero rya Rugerero rirafunguye. Rirafunguye. Mu Ruramba harafunguye. Mu Ruramba hagize guterura. Harafunguye. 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 Aha. Itorero rya Kibeho rirafunguye. Itorero rya Kibeho. Ngewe ndibanda aho nageze. Itorero rya Kibeho. Rya Kibeho rirafunguye. Rirafunguye. Noneho tukaza muri Huye, Icyarwa harafunguye. Cyarwa Sumo cyangwa Cyarwa Itumba. ubundi Icyarwa hariyo insengero ebyiri. Ngira ngo ubwo niba bavuze Cyarwa ntabwo turamenya neza ari uruhe. Hari Cyarwa hejuru na Cyarwa hepfo. Iyo hejuru ni ifunguye. Iyo hejuru. Cyahoze ari paruwasi. Aha. Okay. Noneho hakaza mu Matyazo. Mu Matyazo harafunguye. Harafunguye. Wa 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 Urusengero rwiza cyane. Rwiza cyane. Rwubatse hejuru y'umuhanda. Hejuru y'umuhanda. Twibutsa abantu ko uru rusengero rwa Urusengero Matyazo rwa Matyazo niho umushumba uyoboye ADEPR Nyarugenge. Paruwasi ya Nyarugenge. Nyarugenge. Ariko wabonye ukuntu ari Niho umwana mwiza? yatangiriye umurimo, ni nawe yakomereje. N'uyu mwanya yimuwe ari havuye. Reka mbwire abadukurikiye, uyu mushumba nta kantu yampaye, ariko reka muvugeho ikintu Ni kimwe. imfura y'inzima. Mperutse kumusura muri biro. Ora. Namusuye muri biro. Rora. Namusuye muri biro. Wanyweye kofi wenyine, ndagufashe. Namusuye muri biro. Noneho mbere yo kumbaza ngo witwa nde, uragenzwa n'iki, yamanje kunsengera. Erega yitwa Sharire. Yitwa Sharire. Abantu bamenye Sharire. Sharire. Ariko ririya zina nanjye narigita umwana wanjye. Reka nanjye narigita Kuko umwana. nasanze rifite amavuta. Ni uko namanze gucura, njye naracuze, kuko hejuru y'imyaka 50 mfite naracuze. Nayo mfite, nayo ntukaneshe. Neza. Ubusa hafi. Navutse muri za 70 na kangahe. Nave byihorera. Aransengera, amaze bati: "Imana, umwana wawe, umukozi wawe ugeze muri iyi biro nshyashya uduhaye, mu biganiro tugiye kugirana ntaba ari twebwe, ubutatu bwera buboneka hagati muri twebwe." Umwuka gaze. Wari uzi ko yansengeye, nanjye nkumva ibishirira by'umwuka biri kugenda bingeraho. Rwose ndamwemera Sharire. Twaraganiriye turahuza. Mu Rwanda niwe mushumba twaganiriye turahuza. Ariko Sharire aherutse kunywa amazi kera. Twarwanyije ibiyobyabwenge mu Matyazo, ntabwo duherukanye. Twaraburanye Sharire. Okay, twagiye. Aho ngaho rero mu rurembo rw'amajyepfo ni henshi. Ni henshi, ntabwo twaharondora. Ni henshi muri Mu Kamonyi. majyepfo. Mu majyepfo, ADEPR Kineko ntabwo yageze ba paruwasi, ishobora kuba igiye gusigara iri mu Ahubwo ni irungu. itorero rya Gisagara. Gisagara. Kuri lisiti handitseho Gisagara. None se Save yo? Save, aha Save hariho vi. Save open. Okay. Yo, Kineko. Aho. Kineko se yibuzemo? Kineko ndabona hano kuri lisiti harimo. ADEPR Gisanze se? Igisanze. Nayo isigaye zero. Nayo ndabona ntayirimo. Iyo. Kuko nubwo hari ububyutse, hari n'urusengero rwiza, ariko ntabwo yari paruwasi. Hano na za Busanze nazo ziri kugenda zizamo. Ukaza za Nyanza na za Ruhango na za Mbazi. ADEPR Imbazi. Ni henshi, ni menshi. ADEPR Gahogo. ADEPR Gahogo. Ariko ndashaka kumenya neza. Buriya Gahogo abantu bajya bahitiranya. Hari ADEPR Ruvumera, hakaba na Gahogo. Ngira ngo paruwasi yari Ruvumera. Oya, yari Gahogo. Yari Gahogo. Yari Gahogo. Noneho Ariko Ruvumera. hano urabona ko amatorero yari abiri. Hano harimo Gahogo na Ruvumera. Ubwo rero ntibivugwa ko Gahogo ari izasigara ku cyiciro cya paruwasi. Ubwo ni Gahogo nyine. Ruvumera Irabisigaye. izasigara ari ishami. Kunu ishami ntiryemewe mu murenge. Bite ubuso ubuso. Kakandi twavuze hahandi. Aho bishoboka. Urusengero rurakoze Kandi imbere. mu Rwanda Ruvumera niyo ya mbere ifite intebe nziza. Ifite urusengero pe. Urusengero gusa se? Siko winjiramo ukumva- Intebe nziza, intebe nziza, intebe nziza. Uzi ko winjiramo ukumva hari guhumura. Yego, hakazamo ADEPR Gihinga. ADEPR Gihinga, ADEPR Musambira, ADEPR Mugina. Ni henshi cyane. Ya, ba, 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 ba. Twagiye. ADEPR Runda, ADEPR Ruyenzi. Hano kuri lisiti mfite ngo Ruyenzi ngo Ruyenzi. inyubako entre parenthèse bari kubaka urusengero rwa etaje, ariko bivugwa ko numara kuzura, yego, Rushobora kuzagira amahirwe. N'ubu bari kuhasengera, ariko ni vi, hariho vi. Okay, mukandeho. Nibakandeho. Hano mu mujyi wa Kigali rukumva niho twibanze. Reka duhere muri Nyarugenge. I Kigali, tugeze mu murwa wa Kigali. Mu murwa wa Oh, Kigali. bo, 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 bo. Wa mu mujyi wa Kigali. Kigali Mu mujyi wa. wa Kigali tugiye guhera ADEPR Kankuba. ADEPR Kankuba. Ni hahandi hakurya za Mageragere. Tukaza ADEPR Muganza. ADEPR Muganza vi. Vi. Noneho hakazaho ADEPR Kimisagara. ADEPR Kimisagara open. Open. ADEPR Muko, oya, cya hafi. ADEPR cya hafi vi. ADEPR Muhima. ADEPR Muhima vi. ADEPR Nyakabanda. ADEPR Nyakabanda vi. Rusengero narwo ntabwo, reka ndureka. Oya, witari uko utavuze ADEPR Nyarugenge. Nyarugenge yumva nyine Nyarugenge hariho vi. Batadukuramo akajisho. ADEPR Nyarugenge hariho vi. Hariya hari. Hariho vi. ADEPR Gatsata hariho vi. Gatsata. Gatsata hariho vi. Gatsata hariho vi. ADEPR Gasave hariho vi. Gasave. ADEPR Batsinda hariho vi. Yego, ADEPR Uretse gato, iyo uvuze ADEPR Gasave, Gasave. Biba bivuze ko ari kuri paruwasi. Ni cyahoze ari paruwasi. Hajya hejuru yo mu Gakiriro, sibyo? Mu Gakiriro ka Batsinda Gisozi. ni hakurya rero. Noneho se ADEPR Rwinyana? ADEPR Rwinyana. Ishobora kuzaba chapitre. Hano kuri lisiti ntabyo biriho. Ave mwana. Njye ndavuga Oya, barebe ukuntu barugenza ribe nibura rya rindi risigara rya kabiri ryunganira Ni paruwasi mu ukuvuga ko murenge. hano amatorero bayashyize ribe chapitre. kuri pourcentage. ADEPR Gatenga, ADEPR Sejemu. Sejemu Gikondo. Yahoze ari Rwampara. Hakazamo ADEPR Nyanza. Hakazamo ADEPR Gatare. Nyanza se buriya Nyanza yageze yari paruwasi? Yari paruwasi hariya Nyanza kuri gare. Nyanza Kicukiro. Nyanza hejuru hafi ya gare yigeze paruwasi. Nzi ko Nyanza buriya yari paruwasi. Nyanza. Ubwo- Hakazamo na ADEPR Gatare. ADEPR Sheri. ADEPR Sheri. Yego, ni menshi. ADEPR Bibare. Ndabona hariho vi. Hanyuma hakaba ADEPR Gahanga. ADEPR Gahanga niyo yari Gatare. Kuko iyi ngiyi yigeze iyoborwa n'umushumba witwa Ntambabazi. Nawe yubahwe. Nawe yubahwe. Nawe yubahwe rwose. Yes. Aha. Hakazamo ADEPR Kabuga. Kabuga. Yego. Kabuga Ville. Kabuga Ville. Abantu bajye bamenya neza kubitandukanya. Yego. Hari Kabuga Ville. Yego. Hakaba na siège. Na siège. Hakaba naho bita mu gaki? Mu Gako. Mu Gako. Rero ahemewe Yego. ni ADEPR Ville. ADEPR Ville. Kabuga Ville. Kabuga Ville. Aha. Yego, ndabona hariho vi. Yego. Mbese ni menshi. ADEPR Murindi. Oya. Bayitesha agaciro. Oya. Hanyuma Ntabwo ndi kuyireba hano kuri liste. Kamashashi bayishyize hehe? ADEPR Kamashashi iriho vi. Kamenge iri hehe? Ntabwo ndi kuyireba hano kuri liste. Ubwo Ntayireba. bivuze ngo ishobora kuba yajyanye na ADEPR Busanza, nubwo Birashoboka. Busanza bayishenye. Yes, barayigurishije. Barayigurishije. Busanza barayigurishije. Yes, yaragurishijwe hariya, yes. Okay, ngira ngo ngaye nguko. Naho ngo ngayo nguko, yes. Abantu babona ko icyunzwe cyaje. Icyunzwe cyaje. Amazi aremewe. Amazi aremewe. Rwose mwirinde kwivuna, ariko umwuka bongorere. Umwuka bongorere. Hanyuma rero rora, Yes. ngira ngo tubashe kuba twagera ku musozo w'insengero zemewe. Abatiyumvishemo dushobora kuba twasomye twihuta. Twihuta. Hakagira n'izo dutaruka. Cyane cyane yuko ngewe insengero nibanzeho kureba mu maso yanjye ni insengero nakandagijeho ibirenge. Izuzi. Izo nzi. Zakogereje ibirenge. Zanyogereje ibirenge. Ariko abandi bari he ko batoza ibirenge? Abantu baravangiwe, harimo abavangiwe pe. Okay. So, tugera ku musozo rero, reka tubwire abadukurikiye ahandi hantu bashobora gusanga amakuru yizewe Ntaho. atariho ivumbi. Ah, nta. Nibajye muri archive, kino kiganiro twigeze tugikora. Twigeze tugikora, kivuga insengero zemewe. Ubwo rero turabarabuye 5 kuri 5 bose. Reka tubabwire ngo umugisha w'Imana ubomeho. Reka tubabwire ngo mugire amahoro y'Imana, kandi turabakunda, tubaza ku mutima. Wowe wari kumwe natwe turagushimiye, watangiranye natwe ukaba usozanyije natwe, tukubwire ngo ciao. Ciao ciao.